ngurumanye mahoro ndamugereranya nawe yazaga biti wakiwe n'abacuraguzi nari ntarafata ubucuraguzi nari ntaramufata ariko naramwumvise ni ukuri naramwumvise ijoro rimwe ababyeyi bose bagiye kuko baragiye kuko hari abantu badusiga hanze twenyine mu rugo abana twese turara mu nzu mwacu ntuhaje kuba n'ijoro rimwe yashaze umubyumva ijoro rimwe ari ishogeretse mu nzu amafaranga hari utuyo twabonaga twajyaga gusabiriza amafaranga yo kuvuga ngo dukore ibintu biri hariya kandi abo twayasabaga ni ibintu bavaga mu bintu bya kotizasiyo nk'aya mafaranga nawe muhamuta aya mirongo ibiri batanga amafaranga bari kumwe rero mufite ubumenyi mufite kapasite finanse mufite ubushobozi bwa finanse no mu gihe wabwiriwe amahirwe wo kazana muri amerika gutanga kontribusiyo y'amafaranga amahoro yabakira ngo nimutange amafaranga mujye gukorera ari iwacu byakorohera cyane kuko waba uhakunze kandi irindi jambo ni uko mwebwe abaje hano kandi mukaba mukunda iwacu reka mbabwira kandi gapfuruzwa tu mwiriweho sarere kubera gusaza se mpande mbona abantu bari inyuma yanyu ko aho menyanya nk'uko kera amaze kubivuga ndagaragaza kuvuga ibintu imbuga cyane ibyo twakoze ariko ndavuga bukeya impamvu yatumye tubikora nyamara navuge namwe bukeya mbasaba ku byo mukora nta poroje mvuga ngo mahoro yokora kuko mfite umwanya muto ndagura ndavuga ni minite cumi n'itanu cyangwa se mirongo ibiri mu mwanya muto cyane nabonye mahoro ntari nsanzwe nzi kandi mwantangaje neza kandi muri abagabo kuko nemeye kuko ari imana yabazanye hano kandi bari hari umuntu ugushidikanya ngo ntimwazanye n'umugambi w'imana we ntaramenya ijuru ntaramenya n'uko imana izikora mwari hano kugira ngo muzatabare mu gihe gikwiye kandi kwishyu mirongo ishinzwe byinshi cyane hasigaye ikintu kimwe mugiye kuzagira mu mwuka kujya kumubirikira ndagira ngo tubagane kumubirikira mukagira ibintu byinshi mwavuze ni byinshi cyane mukagira ngo mubirikire hagaseruka bibiri hari akaba ibyo muzakora hari adera akazajya gusezera abasigiye ibyo bintu ariyo yabaye fokasi yabaye porojegitifu z'amahoro mukazabigeraho neza cyane ariko kubera impantangaje rwose rwose kuba mukora ibintu byiza rwose rwose kandi byiza rwose rero njyewe navuze ngo ndavuga kugira ngo mbere y'uko mvuga ibyo bintu by'amahoro mbasaba ni bike cyane ndavuga ku magambo abiri atatu gusa reka tube ntabirukanya kuko nta bintu nzi kuruta abandi bari hano kuko hari abantu bajijuse cyane banabisoma buri wese babizi reka mbe nkubaza twirukanyeho bukeya ku bintu byagiye biri iwacu bigatuma natwe dukora iyo twako dukora bikaba namwe none mufite izindi mpamvu zashyizeho amahoro ikora ibi ngibi ndagira ngo apotre yabivuze burya hari ibintu bibi biza byihuse abantu gukora ibyiza rero mu gihe titire yanjye itari kuko ntagize akantu ko ndakora gusa ndetse ntagize amapowerpoyinti ariko reka mbibuse ijambo rikurikira ndagira ngo ariko reka mbibuse mushishi yarwaye ku minsi ine y'ukwezi kwa kabiri mirongo itandatu na gatandatu simvuga ibintu byabaye imbere yanjye kuko simbizi ndavuga izo nabonye kuko mushishi arwana nari mpari barwaniye ahantu hamwe ngo ni ibintu ntabwo byagira gusinda indi mu mitambaro bataba twegeranye ubu bahoze bamaze kubisha mbona no mu gihe bagendaga bagiye kurwana nari mpari mushishi amaze kurwana abandi bantu badukijije nabo bitaga abagiriye kuko ndagenda mbibusa cyangwa abantu bari hano kugira ngo wibuke sinisubiramo abagiriye baradukijije abagiriye badukoreye umurimo munini cyane kandi abagiriye icyo gihe bakoranaga na leta ya kongo nyuma abagiriye bamaze kuba batumiye nko gutura abari mu ba gisaro honorable gisaro badusabiye gupima mu bijombo buri ku mpamvu ibyo ntabwo bitandukanye n'ibyo yabuze abumva ngo ni iyi komine y'umurenge nicyo kimwe bakundwa b'imana nta kintu muzabona gusa nta cyo wabona nta cyo wahabwa
umbunzi nishi zara huze chani zinza mwiko uwa kwa wa mfanasa nima kongo lechitime mwako ingilikima zinamu wa wawandu wa waeneshi kituwa wagumana mika tulebu kutugia ngo watari makereye ili ya komisyele agarikeni mwuri mwangu mwangweni baramwe ngo nimugende mwingiri ya mwungu wano wangu tuwaza rasu isi wawo no tuwane rapore wangu mwungu wangana na mwungu mwungu wateza hako nima tuzi ingane na HCR ni uko msaidia kuru lerefije kuiga mwungu wa rasu isi wawo baraza wageze uvira wageze guwa wageze mkabu wageze materi tuwale yo sema ya geze nuna olero shoma kwaze shu mutrisheni kingi kani nga jambo mwungu nishofti mwana shilari bako se jambo yu kuduhemukia trabanye kou ima mwaje kwa nika mwani mwana poro bara nika mwo bando wa nyangwa anda zine mbozi basu mirei nato wa nyamure nge tonga wa nyamure nge nato wa dushamuri ya po ima jambo kani mwana poro ifita mapaje ijana na mirongu ili nata tu waisa wani nende chane igituma na ishi zanga nous nous connais un docteur je sais à vous et on va couvrir comment on a signé le document et là on a connu un bon nombre de candidats pour on va couvrir qui est qui et j'ai un monnaie congo n'a pas un monnaie congo n'a qu'il y a un bon nombre de candidats pour on va couvrir qui est qui j'ai un monnaie congo n'a qu'il y a un bon nombre de na honao yorapono ya mbe ofisiyele yangi sikono ampile hima inyoza wabwa huko tuwagia balkanizasyo huko tuwagia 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 kumine huko ya mbune huko sinu huko abonga wane wame fosa kono wame huko kani hedari mbira kono huko wawaro wana na omgari bili ayiko ayiko misa mkumera nungu nizo mwenge muhae mwere wano kambiru se ijambo niwe bakulwa umunduwe se kubugiru ya mwenge kwa mwenye kongo kwa mwenye kuwaho bigiri garuka kujiri garuka kandere kwa mwenye kwa mkuri kandi chanshi mchenu kumuli beteni mwenye kukumurwani mkuri tulawanye kongo tulawana tulawanye kongo Yesu Kristu azagarata tukia mwenye kongo wala mwelelo iyo komisyo iwa mchiku kugezano ni mungu nije kibukuchia azaza matenge ko alwa matenge ko ya uzi ya semongo huye milianta atuwezele kuipapenda atuwezele ikigiri cho kimuze ni ikigiri kima mwa ureka tugile kumine mwine mge kukule kanicho mtuma na buze ya mwugumaye mwizombo katugile kumine mwine mge wakama mwebi ya ni mwikumile kwa kwa kanda mwikumile kwa kanda mwikumile kwa kanda mwikumile kwa kanda ayo ma situasyo nungo kutuwa hele mbele ya anga kama zika kuwa bili ya mbele kwa hali mwuzo mkutala yukene hali ya hivuli wakifu kwa yukene kutuwa kwa nyendo mbele kwa hivuli shaginga kutabona kutabona kwa hivuli jambuli ya kredu tekele za kutuwa kwa hivuli mwuzo ya hivuli mwuzo nje nisho mtuma na tekele hivuli mwuzo nisho mtuma na zangi seho nisho mtuma na wale ulekamzi hivuli nisho mtuma na kukie kani sinari ya maga kani nari kunda ga kani dhati mweni ya nani yebari kukundu zori yuzi kami nzara kama ndo kabulishinga tuwe sisi wa kena kukundu uraka zindo ndo yuza lalimu kwe kumia kaa itaka lawa na wewe kumia kasa uomu nishinga zira na wali wazi vide ya mushira kama ndo wadushira wa rabunga maja mwini zura wei kwa gwenye zura kwa wala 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 mwini zura nabu siyano wala kwa wala msura wanye kongo bagi yao watara azi iyo mizo wabuti mwiniwaza mwini kwa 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 baka ni mkutu kwa nini ni mkutu ya niya ya mtani biomba ya mkutu baka dhele na wangu wako ya kamabutu ni na baka dhele na wangu na wangu ni kama mwari wa shakubele kama chine serko ni chine si alikuwari wa rastak mbese wana mbarakani mwendi sakuwa mwenye wa chine si jeno la mwenye mbarakani mwendi mwenye na baka dhele mwenye mfewe hiki zekuwa kama mwenye na mwenye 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 mwenye
bakana yingeze kumira bantu ntimu njani nzo kunya nsokozo mu banyarwanda zireme bakimira ngo mure kwa kufungiza ngo ntimu nzo kunya ntakunya takunya nisinone exactement nawa ngo hari ahantu imana yarabuzongonda kintu kisohera nakimu imana yule tu msoji kanya nkwa ale msoji kakimu mbao msoji ule shakulia uto kwelaiki nakimu dogu yesa kena wako mbako ya kukutari li proje halabandu niji mwagudu yomi nga mwagudu yomi nga mwagudu yomi nga uli ya mwagudu kwa rwa mwesha kena mwagudu yomi nga kwa mwana nana gani mwana mwana nga zitaba hako nome yego kutari li proje kutyo proje ya kundu Je ne sais pas si je suis en train de faire des choses. Barabarwaye barabuyisi narive ibizi narive ibizi narive barundi rivyo kwa rikoze gira uwo yo chefendi kitwa cheferi de barundi yitwa musawe cheferi plein de la rosise iyo ni jabando na kaze ku nasenye ta arete ya leta yo ngo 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 cheferi kubalita ngo barundi ngo rivyo ta ta ordonesia prezeamo de bien que tu sois kwenye kule kwanza anzeba gira manifestasyo jasi nangia warungi ya ruhani vaho asigara wani sheferi plene de la rosizi mkawo vye kumira mkawo mengi kitu mwaza wa hundi mwaza wa mwere wengi mwaza mwaza wa warungi sile sheferi plene de la rosizi mwaza wa sheferi ligi ya kare ere haru wa teritwari iyo wa mwaza wa iyo wa mwaza wa leka jini nchiko wa mwere wengi kwao kutunyaga identite kwao kutunyaga droit au sol mwule nga zirabu mwotaka mbele hari Dr. Alex Nwakul Vuganeza ili mwile mwomba kuwa mwenda mweza genocide baka tunyaga baka tukua mwoko turuko mwenga leo ndia zirabu wanye mwende jara alfe kanyi vingiza furayo kauza na iluwa yenda kina wana mwichiruwara kiebe niko keka nongi mero ngende kuri mahoro ibuzari ya magambo yose kubera koko natwe igihe twagiraga ibyo bintu by'amajyambere ari mu ntambara niyo mpamvu nta muti murakora mu ntambara mukomere mukomere rwose mambo yote yawezekana byose birashoboka mambo yuko murakora mu gufasha abantu umuntu urwanye mahoro ndamugereranya nawe bazaga biti wakiwe n'abacuraguzi nari ntarafata ubucuraguzi nari ntaramufata ariko naramwumvise ni ukuri naramwumvise ijoro rimwe ababyeyi bose bagiye kubukwe hari abantu badusiga hanze twenyine mu gabana twese turara mu nzu mwacu ruhaje kuba n'inzu nini ya shazi umubyumva ijoro rimwe ari ishogeretse mu nzu ubuzima ugeri agakubita agakubita ukeni ku gisenge nawe umuntu batwara abana jise ishora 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 uwo mbuga wari kurwanya mahoro agereranyije n'uwo mugenda joro navuze we kuwezi ngo umuti wirambure nga itwaye amezi isizara mu gakama kandi kabyara n'inyana tubare kuruka urwanya mahoro ni ukuko bayakora iyo uvuga ngo mahoro ni imbi ni droit yawe kuvuga ngo mahoro ni imbi ntibyiza mahoro ntabwo zanira imiti z'amahoro noneho bagira nkawe kureba hirya no hino bateye abantu barakora neza kuruta amahoro bizane niba ari kuvuga abantu bakunda bavuze niba ari za mbuto niba ari ya mirima niba ari ibi byose maze ugende ubikore nyuma uvuge ngo mahoro ni imbi noneho kuko gusa ngo mahoro ni imbi mahoro ni imbi mahoro ukayikorera n'ibindi ndayikora ibyo ni bice bifite amugereranya n'umugenda joro ndeka nsi bice bifite ababwiye urya jambo ngo umuntu uzavugira umunyamurenge neza ngo areke kurwanywa nano muri amerika bari haba bazamurwanywa batari n'abanyamurenge bate babanza ukabona umuntu araje ngo nkaburya wavuze ngo uri africa intelligence akamatibuka ngo ujya kwisuka imenyi n'iyi akaza ngo ariko aravuga abanyamurenge
izo twabinyuzemo natwe mubona twagiye mu raporo nako tubwira hatwe nabonye raporo iyo raporo umunsi w'isomo yabo nakwazi gusoma bareze monsenyeri gapangwa ngo uwasagura imbundu si kwa kazi ijana ruguru ariko ngiryo rigafata abantu bose bakemera ngo gapangwa ngo uwasagure gapangwa waguze imbundu sindagira ngo sinzi no kuyireba neza yirebaho ko bigahama ngo gapangwa asagura imbundu si bikatumanye n'ibintu yakuriye yabaye uri umunyamurenge urarengana kuko uri umunyamurenge nugaho unamuvugira niwe gute niwe unashinjwa ariko muhumure mukomere intambara y'abantu benshi aba bayirwanye turya nicyo gito navuze abagire ba mbere n'abamuhindanye n'abamushishi bararwanye baradusiga nakuko turabasiga namwe mwisho ni kushinda naho rero muhumure ibyo mwamukora iminsi yanyuzwemo n'abandi ni iyo ngiyo ariko uko yavuze apotre ni inzira ijya ku nsinzi hariya hariho victoire mugomba kwitransforma rero mahoro mahoro ntimuzagumaga muri humanitaire ibintu byo kuduheza akawunga ibyo kuduheza igikoma bigombaga kuzaba ibintu byita ngo ni development durable bigombaga kuba ibintu bihamye ibintu development ihoraho kandi imana ishimwe ko yabagize abanyabwenge hano mu gitondo mwari kumupresenta abantu baba abadokiteri mwari kumupresenta abantu baba bande imana ishimwe ko yabahaye ubwenge ibyo twakoraga ntitwabikoraga dufite ubumenyi nk'umuntu ufite oya ubu ngubu mufite ubumenyi kuruta ubwo twari dufite kuruta cyane ubu ngubu mufite amafaranga aruta ayo twabonaga twajyaga gusabiriza amafaranga yo kuvuga ngo dukore ibintu biri hariya kandi abo twayasabaga ni ibintu zavaga mu bintu za kotizasiyo nk'aya mafaranga nawe muhamutara aya 20 batanga amafaranga bari kumwuka rero mufite ubumenyi mufite kapasite finanse mufite ubushobozi bwa finanse gutuma hari iwacu bakoreka ibikora kandi kweri sinzi niba ari apotre wabishije bivuze imana ishimwe ko yahaye abanyamurenge ubwenge ndizera ko muzabikora ibyo muzabikora kabisa hariya muzagera ku bintu bikomeye mahoro mwige uburyo muri taransiforoma muva muri ibi bintu bya humanitaire muje mu bintu byo gukora hariya ikintu kizatuma mubigeraho ni rezo ni ukukonsitira amarezo ni ukugira rezo sinzi ukuntu bivuga mu netiwoke mukagira amanetiwoke mukagira rezo ibyo bizashoboka mubyiga ubu ngubu sembure mufite umwanya mutoya ariko muzabyige dore hano dufite ba apotre umuntu w'irundu arasengera muri lokanisa rya hano kukerega iyi ni rezo guno mufite ukuyi ni rezo uyu mugabo ni rezo n'ubundi ni rezo n'ubundi ni rezo n'iriya yavise yavuze n'ubundi niba mwakubikonsitira ibyo bintu muzogurisha mugeraho santire bazabita ngo ni santire karitere bigeze kumbwira ngo ninandike ibaruwa njyewe bati noneho igihe iriya raporo isohotse urabona ati ubwo bababwira ngo nimugende ariko bakakira abandi bo bavuye mu rwanda hari umuntu wambwiye si santire karitere yambwiye ni umuntu wambwiye kandi wo hano kandi wari ukomeye cyane hano muri amerika ati wandikira santire karitere kuko iyo baruwa ntibagira bazayiduha babwire ngo mubutu barakora eshanje de popilasiyo iyo terime niwo yimbwiye warakira abahutu akirukana abatutsi wowe ugende wandike gutyo gusa muri iyo baruwa ndagenda ndabyandika ariko nyine nta mpamvu yanteye ingaruka mu banyekongo bikomeye cyane ariko narayanditse kandi gahime ni urubanza sinotegaga ko duhatuburana ngo n'ubundi uko duhatuburana nanjye namuburanye ko naburanye namwe rero muri ayo marezo muzakuramo abazabafasha ku developu wacu muwakuremo n'abandi bazabafasha ku rezudire biriya bibazo biri hariya kuko turarengana hari abasore twari kwicaranye hano urubanza rwacu ruragaragara ntirusabye ngo rurinde gusorwa n'umuntu udashimanza kurengana kwacu kuraboneka ariko ibyo rero bizashoboka vuba vuba cyane ikindi narangizaho ni uko gukorera amajambere ntibigira forumine bigira forumine ntibavuga ngo urugero uko biza bigenda si ikiganga ngo umuntu urwaye indwara baramuvura gutya utekereza uburyo situwasiyo y'ahandi waje gukorera imeze kuko ahantu hose ntiyahuye irindi jambo ukumva ukunda cya kintu waje gukorera hariya iyo ukunda umurimo uzugera ku biriya mwari ko muvuga ngo abana baje kwiga umwana ukunda ishuri aza arigeraho
utari kunda zabiri iyo kumbu muri muhayo ukora uzugera rero mugihe wabiri amahirwe wo kazana muri Amerika gutanga contribution amafaranga mahoro yabakira ngo mutanga amafaranga muje gukorera ari wacu zakorera cyane kuko wabo hakunze kandi rindi jambo nuko mwebwe abaje hano kandi mukaba mukundi wacu reka mabwira kandi gaporozwa tugendira gira ndangize gato na twari bwa yari kono ko darangije kugira ngo mumenye twagize projet yo kwimira imisozi kumi imisozi siyo ari objectif imisozi ingawo tsetse zigaburinga kwinjisha abantu uburinga ziragirwa twagize ngo n'abapadok ziragire ari kugira ngo mutere ubwasi mumenye mu kizigaburirwa ko twazigaburiraga aho kwijyana rurenge uyigaburi kwazaga tuga kwimira abantu kuba abonye banyendondo aho mwimira iyi minsi amayinga ubwasi mu kamera mwagaba inka zigahaga kandi zikima vo kuza hanze tuba ko tubereka ukabanga dore yewe inka izigaburirwa nanone mureke aho so tumara ku misoro tubatera ubwasi twari dufite amafaranga yo gutera ubwasi nitumara gutera ubwasi ahandi bwabaye kuri wa musozi iyo yari intego kandi iyo yari mu maproje manini twari dufite harya twateye ubwasi hazoba iwanyu iyo wateye igikuru hazoba iwanyu hazoba iwawe mutukira iyo wateye igikuru aho wateye igikuru mu murima wawe nta wundi waza ngo hage rero ko twako dushaka hari muri nonase nonante ye ariko abantu bakarwana bakaza ko inka zikaza kona nijoro umuntu akamaho kandi birakaza ibyose akajya kuziragira ahandi abandi bimiri bamaraga bakarwana bagakubita ngo nyamara sakaba tutiyeme duhagarika ibintu ariko niyo objectif rero ibyo muzabigeraho kuko kwa kundi twabayeho mwabantu mwe kurya nti kuzongera kugaruka urindi kuzongera kugaruka ibi twataye nzira muri 90 mwe nibyo muzahera ngo ubigeho kuko icyo kintu uvuze ikimbavuga kino musozi ni ikintu kinini ni kibaza bitango ni le fonsie kandi fonsie kuba soma fonsie ni wabo wabantu uko turacyafite iwacu jewe iwacu ni murangwa ariko ndi umunyabibangwa wo mu kirere ukunda umunyabibangwa wo mu kirere hano hari abasore b'umunyabibangwa babiri ndi umunyabibangwa wo mu kirere kuko umusozi navukiyeho ntiwanditse ngo hariya ni kwa ruhimbika iyo mbatera igikuru haba ari kwa ruhimbika n'abana baje Dayton botahiye muri cya gikuyu me iyo poroje sinayigezeho nyamara bahoro uzatekereza ibindi muzageraho byiza bizageza ubwoko ku kintu ko ndahanura ariko ko ndahanura nzi ko ngo nishimuka wera niba kukundaga iwacu ko ndabahanura kuko ukumukuze hariya n'imana irabakunda n'imana izabageza ku byo ushaka byose.